Nshuti mwene data, nongeye kukwifuriza amahoro dukomora mu mwami wacu Yesu Kristo. Imana iguhe umugisha cyane. Njyewe ndi Musoni Flavien, uyu ni wa mwanya wacu mwiza wo kwiga ijambo ry'Imana, aho turimo kwiga igitabo cy'Umugenzi. Uyu munsi tugeze ku cyigisho cya 14 gifite insanganyamatsiko ivuga ngo mwizerwa. Reka dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Twongeye kwishimira urukundo wadukunze ukidukunda. Twongeye kwishimira imbabazi turonkera muri wowe biciye mu mwana wawe Yesu Kristo. Twongeye kwishimira yuko ari wowe ushobora kutwumvisha uburemere bw'icyaha n'ububi bwacyo, kandi akaba ari nawe udutera umwete wo kugihunga no kukireka. Reka tugushimire kandi yuko ari wowe uhanagura amateka yacu mabi ya kera, ukaduha amateka y'umwana wawe tukayitirirwa. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ibyacu byose nta kintu na kimwe kizima kirimo, ariko iyo tumanitse amaboko tukemera ko ntacyo dushoboye, ijuru ridukorera ibirenze iby'abana b'abantu babona twabasha. Reka rero mu ntege nke zacu duce bugufi cyane, kugira ngo imbaraga zawe zituzamure zituzure, kugira ngo iki cyigisho kigere aho kidukora naho kitugeza. Tubisabye mu izina rya Yesu, amen. Nshuti yanjye, icyigisho uyu munsi dufite, tugeze ku cyigisho cya 14. Icyigisho cya 14 gifite titre ivuga ngo mwizerwa, ni uguturuka kuri page 67. Muri iki cyigisho gitangira mu Kristo akigenda agera ku gasozi karundiwe kugira ngo abagenzi barebe ibiri imbere. Mu Kristo arakazamuka arebye imbere, abona mwizerwa muri imbere, aramuhamagara ati yewe mugabo ndinda tujyane. Mwizerwa arakebuka, mu Kristo arongera aramuhamagara ati ndindiraho, maze mwizerwa aramubusubiza ati sindi buhagarare kuko nkize ubugingo bwanjye, kandi uhora inzigo ankurikiye. Mukristo ararakara yiruka uko ashoboye, amugeraho vuba amucaho, uwanyuma aba uwa mbere. Mukristo amwenyuzwa no kwihimbariza kuko yamuciyeho, maze ntiyirinda arasitararagwa ntiyabasha kubyuka. Mwizerwa ataramugeraho ngo amwegure, maze ndota bajyanye bakundanye cyane, baganira ibyababayeho mu rugendo rwa abo birabanezeza. Inshuti yanjye, iki gice noneho kiratangizwa, iki gice kiratangizwa n'ikindi kintu kidasanzwe. Mukristo aragiye, ariko harahanageze ahagarara ku gasozi karundiwe kugira ngo abagenzi barebe kure. Aka gasozi akagezeho ahura n'undi. Inshuti zanjye, buriya Imana ifite ahantu henshi yagennye abana b'Imana bashobora guhurira. Buriya mu rugendo ushobora guhura na mugenzi wawe, kandi uwo mugenzi wawe ntabwo ari ngombwa ngo muwe mwaraje kimwe muhunze ikintu kimwe. Icy'ingenzi ni uko muri mu rugendo, kandi akaba afite ibihamya bimwemeza yuko Imana yabanye nawe kandi ariyo yamuhagurukije. Mu Kristo rero abonye mwizerwa, ariko hari agasozi yahagazeho. Inshuti zanjye, buriya hari ibintu byinshi ijambo ry'Imana rishobora gutuma uhagarara ukareba ibiri imbere. Itorero ry'Imana kuri bamo bishobora gutuma uri umuntu uhumuka ukamenya imbere uko hameze. Ndagira mbabwire ngo kubana n'Imana mu masengesho, iyo ubana n'Imana ukaba inshuti yayo, igutiza n'izindi nshuti muzafatanya mu rugendo. Ikibazo kenshi na kenshi inshuti dufite ntabwo ari inshuti twabonye tuzamutse agasozi kadufasha kureba kure. Oya, nta nubwo ari inshuti twungukiye mu Mana cyangwa mu nzu yayo, ni inshuti twagiye dusigwa n'amateka mabi twahisemo. Yego, nazo dukwiye kuzigumana, ariko tukasenga cyane kugira ngo Imana yaduhinduye nayo nazo igire ikizikoraho. Mu Kristo rero abona mwizerwa, aramuhamagara ati rwose hagarara. Mwizerwa ati sinjya mpagarara, nahunze nzi icyo mpunze, nta muntu ujya umpagarika, ahubwo iyo ushaka uraza tugakomezanya, ariko guhagarara ndinze umuntu ibyo byo ntago nabikora. Nshuti zanjye, ni ngombwa muri uru rugendo kwirinda kwishinga umuntu. Ntuza aho aturuka, ntuza uko yaje, ntuzi icyamuzanye mu nzu y'Imana. Ukwiye gukomeza urugendo, ahubwo yakwifuza ko mugendana byo cyokoze mukagendana. Maze mu Kristo ageze kuri mwizerwa, ngo aramusiga. Aramusiga ageze imbere ngo rwose aranezerwa, aravuga ati ya nyiraseho none ndamusize. Ariko arangije imbere hari hari umwobo, arangije aragwa. Amaze kugwa rero kweguka biramunanira, byamusabye yuko ategereza mwizerwa. Mwizerwa bari w'umwegura. Mukristo arangije ati rwose nshimye rwose ko duhuye, kandi uranamfashije.
uyu munsi wa none nshuti zanjye Bibiliya iravuga ngo babiri baruta umwe mu bintu by'Imana ntuzace ku muntu ntuzabone warakataje mu by'Imana mu byo kuririmba mu byo kubwiriza mu byo kuba umudiyakoni n'ibindi bintu ukora mu rusengero ngo nurangize ubone umuntu w'umunyantege nyuri mu nzu y'Imana wo kwishimira wo kumufasha ahubwo wirukanke reka mbabwire nibyo koko urugendo rujya mu ijuru n'isiganwa ariko n'isiganwa abantu benshi bazagerayo bakabazwa icyabirukankana kubera iki basize abagore babo kubera iki basize abana babo kubera iki basize inshuti zabo kubera iki basize abo basenganaga bagombaga gufasha nshuti yanjye rero uru rugendo Kristo no mu ntege nke ze iyo yabaga zirimo ari mu ntege nke ndavuga intege nke z'umubiri umugambi we wari uwo gukiza abantu mureba ari mu gashyamba ka Getsemani yari ari mu ntege nke ariko intege nke yarasigaranye zagombaga kuzahura inyokomuntu murebe ku musaraba bambye intege nke ze za nyuma yari afite zavuyemo ijambo rivuga ngo data umpe cya cyubahiro twahoranye isi itararemwa kandi ngaba mu bwishingizi bwawe mu maboko yawe niho nshyize ubuzima bwanjye ayo magambo asobanuye iki mu magambo make Kristo twari muri we igihe yari ari ku musaraba kandi agiye gupfa yatekereje ubuzima bwacu uko bumeze arangije ubuzima bwe abushinganana n'ubwacu mu Mana ibi Paulo nawe yabivuzeho noneho rero mu Kristo arangije yaramubajije amakuru abaza Mwizerwa amakuru yasigaye mu mudugudu n'amakuru ya Nyamugirya nino mu Kristo abaza Mwizerwa agira ngo yumve amakuru uko ameze ariko Mwizerwa aramubwiye turabizi wavuye mu mudugudu wacu nanjye nyuma yaho nagize amahirwe ijwi riza mu mutima wanjye numva nanjye ngomba guhaguruka ariko kenshi na kenshi nahuye n'ikibazo najyaga numva umugabo witwa Nyamugirya nina abantu bamuganiriza bavuga yuko yatangiye urugendo ariko agacika intege akagaruka abo bantu rero Nyamugirya nino bavugaga mu mudugudu yuko abayeho nabi nshuti zanjye gusubira inyuma bibanza kunezeza ako kanya ariko gusubira inyuma ukava mu byizerwa nibwo buswa bwa mbere bubaho nizo ntege nke za mbere ziba ni nayo mahitamo mabi ya mbere abantu bajya bakora kandi niko kababaro gasoza kandi umuntu agira Nyamugirya nino rero uyu Mwizerwa aramubwiye ati yabwiye mu Kristo ati rwose abayeho nabi abantu baramuseka bakamushungera bakamusuzugura abona n'umurimo wo gukora bimuruhije cyane abantu babamwita ikigwari mbega ibye byabaye bibi inshuro zirindwi ugereranyije uko byari bimeze ndetse mu Kristo ni yaravuze atumva ndababaye kuko ibye bibaye nka ryaciro ry'imigani ngo imbwa yasubiye kubirutsa ibyayo ingurube yari yuhagiwe yasubiye kwivuruguta nshuti zanjye uyu mugani sinifuza kugusohoreraho buryo iyo wasubiye inyuma ugasubira mu byaha wakoraga abapagani mwakoranaga baratangira bakaguseka abo mwasangiraga inzoga baratangira bati ikigoryi mumaze gusinda baratangira bati wowe uri ikigoryi nge ntago naba naragiye mu bintu by'agakiza ngo nsubire inyuma wowe uri igicucu dore nta mwenda ukigira ntucyogosha ubwanwa nta mafaranga ugishyira ku ikofi ibintu byose byarakunaniye umugore wawe yarahukanye abana ntibagishaka yuko witwa papa wabo warangiza ukavuga ngo wagarutse gukora iki wanjijiwe reka ngiye ikintu mbabwira abantu barimo gusubizwa inyuma n'ubuzima n'ubundi aho bajya ntago bazemerwa mu Kristo amaze kuvugana na Mwizerwa gutyo baravuga batumva reka tuve ku by'uwo turebe ibyacu ni inshingano y'abana b'Imana yego nubwo abantu basubiye inyuma nubwo abantu bacitse intege buriya mu kuvuga umuntu wacitse intege nshuti zanjye byaba byiza kumuvuga ari uko urimo gupanga ikintu kiza wamukorera kugira ngo uzimukuremo ariko kwicara nkicarana nawe tukicara turi abaririmbyi batanu tukicara turi abavugabutumwa batanu tukicara turi abizera batanu turimo kuvuga umuntu wasubiye inyuma tuvuga uburyo yabaye mubi yabaye nk'ingurube yasubiye inyuma ingurube yiyuhagiye ikongera ikagira tuvuga yuko yabaye nk'imbwa yasubiye kubirutsa ibyayo nshuti zanjye hari aho bigera natwe urubanza rukatujyaho ijuru rikabaza ngo mwamukoreye iki Mwizerwa rero yaratangiye ati rero njyewe mu Kristo yaramubwiye ati mbwira uko watangiye urugendo Mwizerwa ati natangiye urugendo ngenda nk'uko wagenze ahantu henshi nagendaga mpagera nkamenya yuko waciye ndetse nageze ku irembo amahoro ariko nahuye n'ikibazo gikomeye cyane nahuye n'umuntu witwa musambanyikazi amerera nabi cyane nk'uko Yosefu byamugendekeye mu itangiriro 39:11 kugeza kwa 13
Mu magambo make, mwizerwa mu kwihana kwe, ikintu cyamugoye kuruta ibindi byose ni ikintu cyitwa ubusambanyi. Nshuti zanjye, abantu benshi baratangira bagatangira urugendo, abantu baraza bakabatizwa, abantu baraza rwose bakinjira mu bintu by'agakiza. Ariko najya nkubwire ngo umuntu wese afite ikigeragezo cye kimugora kurusha icy'abandi. Ubu mfite ikigeragezo cyanjye kingoye gitandukanye n'icyawe, gitandukanye n'icy'umuntu umaze imyaka 40 mu gakiza, cyangwa umuntu umaze imyaka 2, cyangwa umuntu wakagiye mu uyu munsi. Buri muntu wese ibigeragezo bye biba bitandukanye, kuko no guhaguruka kwe kwari gutandukanye n'ibyo yakoraga kera akiri umupagani uko byari bimeze. Uyu musambanyi kazi rero yagoye mwizerwa cyane. Mwizerwa ati yaranshimagije, aranguyaguya, ansezeranira ibinezeza. Mu magambo make, niba hari icyaha kigora kureka, ni icyaha cy'ubusambanyi. Ndagira mbabwire ngo iki cyaha ni icyaha cyagutse, kandi ni icyaha kigiye gutuma ingabo nyinshi zirangira, ingabo nyinshi zitakara. Mubyibuke ko iki cyaha cyatumye Abisirayeli batajya Kanani, kuko bagikoreye kuri Duwane. Bagikoreye kuri Duwane, mubyibuke inshuti zanjye. Iki cyaha cy'ubusambanyi ni icyaha gikomeye cyane. Byanga byakunda, mu gihe nk'iki ngiki tugeze kuri Duwane y'ubugingo buhoraho, turi hafi ndetse n'amatunda y'Ikanani yatangiye kuduhumurira nk'uko Abisirayeli byari bimeze. Hari abantu bagiye gusigara ahangaha muri ubu butayu kubera iki cyaha cy'ubusambanyi. Nanze kwiyanduza, kuko nibutse ibyanditswe byera mu migani, imigani igice cya 5:5. Ibyanditswe byera bitanga inama. Imigani igice cya 5:5 haranditse ngo ibirenge bye bimanuka bijya ku rupfu, intambwe ze ziherera ikuzimu. Ibirenge by'umusambanyi, ibirenge by'umusambanyi kazi, igihe icyaha cyo gusambana cyinjiye mu mutima wawe kigashingamo intebe, ibirenge byawe biba byerekera ikuzimu byanga byakunda. Ibi rero mwizerwa ati byatumye mpumiriza, sinamureba, nirinda kureba ikibengu kiroke, kuko cyandoga kikanyica ikibengu kiro. Nshuti zanjye, igihe kirageze ngo dusezerane n'amaso yacu. Abagabo barimo kuntega amatwi, abagore barimo kuntega amatwi, mwabasore mwe muri aha ngaha, namwe mwabakobwa mwe, iki kintu ntago kigiye kutworohera. Mu gitabo cya Yobu 31, Yobu yaranditse ngo nasezeranye n'amaso yanjye, none se nabasha nte kwifuza umukobwa. Ese wari wagirana isezerano n'amaso yawe? Birasaba kubana n'Imana. Ntushobora kugirana isezerano n'amaso yawe udafashijwe n'Imana. Ibi bisaba umwami Yesu. Yobu yatangaga ubuhamya bwe ku 9:31. Yobu yaranditse ngo niba umutima wanjye warashutswe n'umugore, nkubikira ku muryango w'umuturanyi wanjye, umugore wanjye aragasera undi kandi ashakwe n'abandi. Mu magambo make, Yobu yagaragaje yuko byanga byakunda abantu benshi bashukwa n'abagore babandi, abagabo barangiza bak ajya kubikira imiryango y'abagabo b'abaturanyi. Yobu arangije ati kandi byanga byakunda biramutse byarambayeho, umugore wanjye aragasera undi. Mu magambo make, nshuti zanjye, uzakora ibi bintu ariko uzamenye ko Satani urimo kukwangiza, igihe kizagera akangiza n'umugore wawe, ukazaza uca iburyo ugiye guhiga abagore babandi, umugore wawe nawe agaca ibumoso agiye guhiga abagabo babandi. Aho ngaho rero niho abapagani bajya bavuga ngo kimwe kimwe. Nshuti zanjye, ahazaza h'uwo muryango ntago mpareba ngo mpabone. Bega uburyo uyu musambanyi kazi kumwikura bigoranye. Mwizerwa ati narwanye nawe ngeraho nkazaza mpunze nihunza amaso, kubera ko ikibengukiro cye cyarantwaraga. Turaza kubireba muri no minsi. Satani afite ikintu kidasanzwe arimo gukora. Kubera iki? Icyaha cyo kunywa inzoga, icyaha cyo kujya mu birori bitemewe n'Imana, icyaha cy'ubusambanyi. Ibi byaha nibyo byatumye Abisirayeli bagenda bagera ku rwego rwo kuramya ibigirwamana, ndetse barapfa, abandi bazenguruka ubutayu bwose. Rero ntimugikinishe, kuko kigiye kudukoraho. Iki cyaha cy'ubusambanyi, imbere yacyo nta shehe uhaba, imbere ya musambanyi kazi nta pastor uhaba, nta murayiko ukomeye, imbere y'aha ngaha nta bishop uhaba. Rekada, imbere y'uyu mugore musambanyi kazi, imbere y'iki cyaha, umuntu yaba ari mu rwego rukuru rw'idini cyangwa hasi, imbere y'iki cyaha nta mukire uhaba, nta n'umukene, kuko gikoze isoni abakire, cyarangiza iki cyaha kigatesha agaciro burundu abakene. Ijambo ry'Imana rirakomeza.
ku musozi witwa Biruhanya. Uyu ni ibyiringi ni Mwizerwa ukirimo kuvuga, yaravuze ati narakomeje ndagenda ngera ku musozi witwa Biruhanya. Aho naho mpageze nahasanze umusaza wa kera witwa Adamu wa mbere. Adamu wa mbere yarangoye cyane. Uyu Adamu wa mbere muraza kubisoma mu Befeso igice cya 4:22. Adamu wa mbere atuye ku musozi witwa Bushukanyi. Uyu musaza yansabye ko yampa umurimo ngo kandi uwo murimo nzawukuramo umunezero mwinshi. Yambwiye ko afite abakobwa batatu kandi ko mbishatse n'abarongora bose bitwaga bande. Umukobwa mbere yitwaga Arari ry'umubiri, undi yitwaga Arari ry'amaso, undi yitwaga Nyirabwibone. Mu magambo make, ibi byaha bitatu bigendana n'icyaha cy'umubiri. Ndajya mbabwire ngo uyu munsi muri iki cyigisho cya Mwizerwa, Mwizerwa ntiyahanganye n'inyigisho z'ibinyoma cyangwa ikindi. Intambara ikomeye Mwizerwa arwanye nayo ni ukwirwanya ukitsinda, kuko Imana yamweretse yuko umwanzi wa mbere afite ari umubiri Satani arimo gukoreramo. Rero irari ry'amaso, irari ry'umubiri n'ubwibone, ibi bintu bishamikiye kuri kamere yacu y'umubiri. Mu Mwizerwa ati mbaza igihe nzamukorera, nabaje igihe nzamukorera, arangije arambwira ati uzankorera kugeza upfuye. Mwizerwa arangije ati rwose nabanje gusa n'ubyemera, ariko mu ruhanga rwa wa musaza narebyemo neza nsanga handitswe amagambo avuga ngo mwiyambura umuntu wa kera, ibyo bintu byinjira mu mutima wanjye nk'umuriro waka. Noneho rero ndangije kumwiyaka, kumwikura uwo musaza byarangoye pe, kuko yashikanuzaga nkumva umubiri wanjye ntaka cyane mbabaye, nkumva meze nk'usigaranye ibice by'umubiri wanjye. Babwire inshuti zanjye, umuntu kureka iki cyaha cy'ubusambanyi, kureka irari ry'uyu mubiri, kureka irari ry'amaso. Amaso atwereka ko umukobwa atambutse asa neza, amaso atwereka ko umugabo atambutse ateye neza ukifuza kumubyaraho, amaso atuma umugore wundi atambuka ukabona uwo mugore n'uwo mugabo ntibakwiranye ukabona ni wowe mukwiranye, amaso atuma isha itamba ugata n'urwo wari wambaye. Aya ni ibyo bitirari ry'amaso. Ubwibone butuma wumva ari wowe muntu wenyine ukomeye, umubiri ukakumvisha yuko ntacyo uzaba utazanapfa, bigatuma ku musozi uhinduka umuntu udakorwaho, mu rusengero ntukorweho, iwawe mu rugo ntukorweho. Abasore benshi iyo abonye ibyuma arimo guterura, abakobwa benshi yabonye ukuntu arimo kwitera amavuta meza akamufata, umusatsi bawuhina bawerekeza aho ushaka ukahajya, yabona ibere rihagaze akabona aracyatambuka aringaniye, irari rye ry'umubiri n'ubwibone biramufata. Nshuti zanjye, dukeneye kunesha. Mu gitabo cya mbere cya Yohana igice cya 2:15, Bibiliya yaranditse ngo ntimugakunde iby'isi cyangwa ibiri mu isi. Umuntu nakunda iby'isi, gukunda Data wa twese ntikuba kuri muri we, kuko ikiri mu isi yose cyose ari irari ry'umubiri, ari n'irari ry'amaso cyangwa kwibona ku by'ubu bugingo, bidaturuka kuri Data wa twese ahubwo bituruka mu isi. Kandi rero isi irashirana no kwifuza kwayo, ariko ukora ibyo Imana ishaka azahora witeka ryose. Abaroma igice cya 7:24 baranditse ngo yemwe mbonye ishyano, uyu ni Pawulo, ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu? Igihe kirageze ngo tumanike amaboko. Uyu mugore witwa musambanyikazi n'uyu musaza witwa Adamu wa mbere, mu magambo make uyu mubiri twambaye, ibyo bintu birakorana cyane ku buryo kubyikura biragoye. Ndajya mbabwire inshuti zanjye, uretse kubw'imbabazi z'Imana nta muntu ushobora kubyikura ku bushake bwe. Mu Kristo rero akagomeje kugana na Mwizerwa. Mwizerwa arangije mu Kristo atize nta wundi muntu wagukurikiye. Mwizerwa ati rwose nakurikiwe n'umuntu wihutaga angezeho avuga nkubita, kuko nashatse gukurikira wa musaza, arongera arankubita pe aranoza. Haza undi mugabo ufite inkovu mu biganza bye no mu rubavu arankiza. Mu Kristo arangije ati ushaka kumenya uwo muntu wagukubise cyane uwo ari we? Mu Kristo abwira Mwizerwa ati uwo muntu wagukubise ni Mose. Ntawababarira iyo yisha amategeko ye.
Amategeko y'Imana ntashobora kutubwira ko twakoze neza kandi twakoze nabi. Amategeko y'Imana ikintu akora uko umuntu arushaho gukora ibyaha. Amategeko y'Imana arushaho kumwereka ko ibyaha ari bibi kandi ibihembo by'ibyaha ari urupfu. Kuko ibyo rero ntago bivuze ngo amategeko ni mabi kuko umuntu ntiyamenya ko ari mubi atabo amategeko y'Imana atabimweretse. Ariko amategeko y'Imana abwira umuntu ahanira umuntu gukiranuka akamwemeza iby'icyaha nk'uko mwuka wera bikora ariko mwuka wera aho umunyabyaha imbaraga zo gusanga Kristo ngo amukize rero ibi ni ibintu bikomeye abantu bakeneye kumenya Mwizerwa yarangije aravuga tumva uwo musaza uwo Mose ntabwo ari ubwa mbere twari duhuye kuko yajyaga ziwacu kera akambwira ko azantwikira mu nzu n'ingumayo mu magambo make amategeko ntashobora kwemerera umuntu ugize amahirwe akamenya amategeko y'Imana ntashobora kumwemerera kuguma mu byaha bye amwereka yuko nta hazaza heza afite mu magambo make amategeko ntashobora kwicarana n'umuntu w'umusambanyi ngo amubwire ngo humura ngo nta kibazo ahubwo amategeko amwereka yuko agiye kurimbuka ariko nanone amategeko akabwira umuntu yuko hari Kristo waje uwo muntu aramutse atagiye kureba Kristo waje rero uwo muntu afite ikibazo Mukristo akomeza kuganira na Mwizerwa aramubwira ati nta bindi wabonye Mwizerwa ati nahuye na zantare wabonye ariko ngira ngo zari zisinziriye narahaciye Mukristo arangije ati se mu gikombe mucisha bugufi ko nahanyuze wowe nta muntu mwahahuriye Mwizerwa ati murabyibuka mu gikombe mucisha bugufi yahahuriye na Paulon arangije abaza Mwizerwa niba yarahuye na Paulon Mwizerwa arangije aramubwira ati njyewe nahahuriye n'umuntu witwa Miburo washakaga kunyoshya ngo nsubire inyuma kandi ambwira ko icyo gikombe kugicamo bizanyangisha inshuti zanjye bwibone inshuti yanjye gasuzuguro inshuti yanjye nzimaririza inshuti yanjye nkunda icyubahiro n'abandi ndangije namusubije ko guca bugufi bibanziriza kubahwa ubwo rero ni ukuvuga ngo bantu b'Imana twese duhaguruka mu byaha Imana ituzana kimwe ariko hari ikintu murimo kubona nuvuga ngo buri muntu wese afite ukuntu agenda ahangana na Satani ku giti cye kandi buri muntu wese Imana ifite ukuntu imuha kunesha mu Kristo yageze aha ahura na Paulon uyu wahageze ahura n'umuntu witwa Miburo amwoshyoshya gusubira inyuma aramubwira ati wowe ibi bintu ujemo ni ibiki ko bizatuma usigara nta nshuti ufite bwibone gasuzuguro nzimaririza na nkunda icyubahiro n'abandi bazakwanga mu Kristo arangije Mwizerwa arangije aramubwira ati rero guca bugufi buriya niryo banga ryo gutangira kubahwa iki kintu rero cyari gikomeye arangije aramubaza ati none mu gikombe se byibuze ugeze mu gikombe wahuye nande Mwizerwa ati mu gikombe ho nahuye na Soni ntawe twahuye mu rugendo mubi nkawe uyu yaranyoshyaga yasebyaga kubaha Imana akavuga ko bitera igisuzuguriro n'umugayo no kubwera bwera nshuti zanjye aba ibi bintu Mwizerwa yahuye nabyo ni ibintu bikomeye cyane ntimubyite ko ari ibintu byoroheje Imana ihagurutswa twese mu mudugudu urimbukiro ariko ibyo tugenda duhura nabyo biba bitandukanye ni nayo mpamvu atari ngombwa yuko ujya kubwira umuvugabutumwa cyangwa se pasiteri cyangwa bishop n'undi muntu ngo umubwire ngo wihanye gute kugira ngo nanjye nihane ko kuko uko waje siko yaje impamvu zamuhagurukije si zimwe uko wari uteye n'amarangamutima yawe nuko ubuzima bwawe bwubatse ntago bwari kimwe ariko icyo mbona ni kimwe byose Imana ikikora nuko ifata umunyabyaha wayo ikamufata ikiganza Soni rero yari mubi cyane Mwizerwa ati Soni yangiriye nabi cyane yavuze yambwiye yuko ari abantu bake cyane mu bakomeye cyangwa abatunzi cyangwa abanyabwenge bigeze batekereza nkanjye mu magambo make umuntu yagiye kwihana iyo yamashije mu bintu by'Imana Satani yari igiye amwongorera akamubwira ati ariko ibi bintu ujemo by'agakiza ubona hari abantu bakomeye babibamo wari wabona abantu bakomeye mu bintu bigendanye na za politike abantu bakomeye mu bintu by'ibyubahiro n'iki upfa kubabona mu bintu by'insengero n'iki icya kabiri wari wabona abantu batunze amafaranga menshi baza gusenga ubona mu rusengero hatuzuye abantu b'abakene babaje gusaba Imana ibyo kurya ninde munyabwenge wigeze ubona aza mu bintu byo gusenga
Abantu benshi Satani buriya najya mbabwire umubare munini w'abantu banga kuza mu by'agakiza kubera isoni, banga kwiyegurira Imana kubera isoni. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umuntu wese ugira isoni zo kumamya imbere y'abantu, nanjye nzagira isoni zo kumwemerera imbere ya Data wa twese n'imbere y'abamarayika bera. Nshuti zanjye, isoni ufite uyu munsi wa none zo kwinjira mu by'Imana no mu by'agakiza, izo soni zizatuma nawe Yesu atagwamya imbere y'abamarayika bera. Uyu soni yakomeje abwira Mwizerwa, aramubwira ati umva ibintu bitatu by'ingenzi biteye isoni kujya mu rusengero ugataha usuhuza umutima ubabazwa n'ibyo bakubwirije. Reka ni ibintu biteye isoni kubona umuntu w'umugabo, kubona umuntu w'umugore, kubona umuntu ufite amafaranga nkawe wicaye mu rusengero imbere, ukigishwa n'umuntu utarakandagiye mu ishuri, ukigishwa n'umuntu urusha amafaranga, ukicara imbere y'umuntu urusha amashuri akakubwira oya. Ibyo nabyo biteye isoni. Ubu muzabibona, abantu benshi ibintu by'Imana babyanze kuko bateka ko byabatesha agaciro. Isoni ni umwanzi ukomeye utumye abantu benshi birinda kwinjira mu gakiza. Biteye isoni gusaba imbabazi. Ubwo soni yakomeje kuganiriza Mwizerwa, aramubwira atumva biteye isoni gusaba imbabazi ku cyaha gito wakoreye umuntu warangiza ukanamuriha ibyo wariganyije. Ibyo ni ubujiji rwose. Biteye isoni kubona umuntu w'umugabo, umuntu ukuze nkawe, umuntu ufatika, urimo gusaba imbabazi umuntu mutoya, umuntu mutari no ku rwego rumwe. Yarakomeje ambwira ati kandi ikindi biteye isoni kubona umuntu adakunda kubana n'abanyacyubahiro, abahoye ibyo yita ingeso mbi. Mu magambo make, kuri soni ingeso mbi z'abantu bitwa bakomeye wababona ari ingeso nziza. Arangije amubwira ati kibazo nanone cy'ibintu byanyu mwizera, ibyo bintu byanyu by'agakiza usanga bibabuza kubana n'abantu b'abanyacyubahiro, abantu bakomeye, abantu bubatse izina, ahubwo wajya kubona ukabona birimo biragenda bituma mubana n'abantu ngo boroheje ngo nuko musangiye kubaha Imana. Ibyo se bimaze iki? N'uyu munsi wa none usanga abantu bakubwira bati kubugendana n'abantu binjiji, abantu batagira amafaranga, bari abantu wihaye, ubona muri bari abantu mugendana rinde muntu usobanutse mu mutwe. Kandi barangiza dufite n'abantu bakubwira bati rwose ibi bintu by'Imana. Niyo mpamvu uzajya kubona ubone umuntu uramwigisha Bibiliya uko iri, yarangiza akakubwira ati nzagenda nzagusubiza, akagenda ntazagaruke. Abantu benshi bakunze ibintu by'Imana ariko bafite isoni zo kubyinjiramo ko batinya yuko abantu bazabaseka. Ariko najya mbabwire ngo Yesu Kristo twitirirwa yatwambariye urubindo ku musaraba, arangije kandi n'umubiri we barawushwanyaguza kubera njye nawe. Kuba rero izina ryawe ryakwambika ubusa muri karitsiye, abantu bakakwita murokore, niyo bavuga ngo ni igicucu cy'umurokore, ntacyo bitwaye. Kuba abantu bavuga yuko uri umuntu utagira ubwenge, ibintu by'agakiza byakwishe mu mutwe, nta kintu bitwaye. Kuko icyo twita isoni uyu munsi, mu myaka iri imbere igihe Kristo azaba agarutse, kizaba ari icyubahiro kidasanzwe. Yesu vuba bidatinze agiye kubwira abigishwa be, ababwira tumva nimwe mwabanye nanjye mu byo nageragejwe byose. Mu magambo make, uyu munsi wa none abantu bihanganira kubana na Yesu, Yesu yaseba akaba aribo basebye, Yesu yateshwa agaciro bakaba nibo bagataye, bagasenga cyane babwira Imana ngo igire ikikorera imitima y'abantu bafite isoni kugira ngo binjire mu gakiza bamaramaze baba abantu b'Imana. Aba bantu Yesu naza, nubwo isi bigaragara ko itabahaye agaciro, Yesu naza nibo bazaba bafite agaciro cyane. Mukristo abaza Mwizerwa ati none ibyo bintu ntago byakugoraga? Mwizerwa ati byabanje kuntera ipfunwe cyane kubona ibyo namusubiza ku mpaka nyinshi twajyaga, nyuma nibutse ko ambwiye iby'abantu atari iby'Imana cyangwa iby'ijambo ryayo. Nibyo koko Soni yavugaga ibintu bifite logique. Buriya uganiriye n'umuntu ucanye ku maso mu by'isi, muraganira akakumvisha uburyo ibintu by'agakiza bizatuma ubimbwa, uzaba umuntu udahuyitse. Ariko mu by'ukuri n'iby'abantu, nibyo aba yarebye kure nk'abantu. Mwizerwa rero yaravuze ati ibintu ambwiye byose ni iby'abantu, ariko ibintu ambwiye si iby'Imana, si n'iby'ijambo ry'Imana. Arangije Mwizerwa arangije aravuga atumva nibutse yuko ku munsi w'amateka tuzacibwa imanza zo kurimbuka cyangwa guhabwa ubugingo buhoraho, tutazacirwa izuko twanyuranyije n'iby'abantu bavuga bibwira, tuzacirwa imanza z'uko twanyuranyije n'ubwenge n'amategeko by'isumba byose. Ibyo byatumye mfata umwanzuro. Amen. Nshuti zanjye, mujya mwibuka yuko tuzacibwa imanza. Mujya mwibuka yuko urubanza guturuka mwaka w'1844 imanza zatangiye. Mu gihe cya Pawulo imanza zari zatangiriye mu basinziriye. Ariko najya mbabwire kuva mu 1844 imanza ziri mu bariho.
uyu munsi wa none ukwiye kumenya yuko amagambo uvuga, ibitekerezo utanga, imyanzuro ufata, ubwo bugira bwo gufata umwanzuro mwiza, kubuzi gukora neza ntubikore, ibyo bintu byose byandikwa mu gitabo cy'urubanza. Kandi abantu benshi ntago bajya bigishwa ibi bintu, n'amadini angahe akigisha ko abantu igihe cy'urubanza gihari, ahubwo ni uguturuka mu gitondo abantu babyina bakabwirwa ko Yesu ibibazo yabikemuye. Nshuti zanjye, abantu bahanze amaso ubuzima bw'uyu munsi wa none, Satani yabibagije ibigendanye n'ubuzima bw'ahazaza n'urubanza abantu bagiye gucibwa. Turaza kuza kubigarukaho. Uru rubanza ruzaba rugendereye iki? Abantu bazabazwa impamvu banyuranyije n'ubwenge buva muri Bibiliya n'amategeko y'Imana. None amadini arimo arigisha abantu ko amategeko y'Imana atabaho. Turi mu mudendezo. Ariko Paulo mu Baroma 7 n'Abaroma 6 yavuze yuko umudendezo turimo w'Imana utadutera kwica amategeko. Kandi Mwizerwa ati yakomeje kunyegera, arangije aranyongorera, yanyongoreraga akajambo kagayisha ibyo kubaha Imana, nyuma mubwira ko arushywa n'ubusa, kuko ibyo yita ko bisuzuguritse ari byo mbonamo icyubahiro gikomeye, maze ndamwiyaka, maze kumwiyaka ndaririmba. Amen. Nshuti zanjye, igihe kirageze ngo uzereke Satani, uzereke abadayimoni, uzereke abantu bakorerwamo n'imyuka mibi, bazaza basuzugura iby'agakiza wahisemo. Jya ubabwira yuko icyitwa agasuzugura uyu munsi wa none wowe ubibonamo icyubahiro. Amen. Paulo yarabivuze. Reka mbabwire, mu gihe cyose tutarambara icyubahiro cy'Imana, tugashaka kwambara icyubahiro twihimbiye, icyubahiro twaharaniye, twarwaniye, twicaniye, twaroganiye, icyubahiro twemeye no kwiyemera, tugatanga ibyo tudafite ngo abantu batwemere, icyo cyubahiro kizatwambika ubusa. Nimureke twambike icyubahiro cy'Imana, ariko ikingiki nta muntu ujya ucyambara atabanje gucishwa bugufi. Ibi rero biratangaje cyane. Mukristo arangije yumvise iyo nkuru ya Mwizerwa, Mukristo abwira Mwizerwa atumva rero, umunyabwenge byanga byakunda azaraga ubwiza, ariko isoni zizaba gushyirwa hejuru kw'abapfu. Imigani 3:35. Isoni buri gihe zizaba gushyirwa hejuru kw'abapfu, abapfu gushyirwa hejuru kwabo, ibihembo byabo ni ugukorwa n'isoni, bazakorwa n'isoni Yesu naza. Ndetse mu byibuke yuko igitabo cy'ibyahishwe kiravuga ngo bazareba yicaye kuri ya ntebe bavuge ngo ninde waduhisha umujinya w'iyicaye kuri iriya ntebe, mu gihe abana b'Imana bo bazaba bavuga ngo kaze mwami Yesu, dore ni wowe tuzaniye agakiza. Mu Kristo arangije kuvuga ibyo, arongera aravuga atumva rero Mwizerwa, ndabona ibintu bikomeye, urugendo rurakomeye. Mwizerwa yahaye ubuhamya mu Kristo, mu Kristo asanga ibya Mwizerwa birakomeye cyane kuruta ibya mu Kristo. Iyo Imana iguhaye umuntu mufatanye urugendo, muzaza mufatanya, akubwira uburyo Imana yamukuye mu byaha, ukavuga uti wagira ngo nge rwose ubanza ntarahagurutse pe, ariko nawe iyo umubwiye ibyawe ahita avuga atumva ubanza nanjye ntarahagurutse. Niyo mpamvu ntabwo kwihana k'umuntu ari copy paste, ntabwo kwihana k'umuntu ukwiye kubifata ngo bigire copy paste ni ibyawe. Umwe yavukiye mu mujyi, undi yavukiye mu cyaro, ibyaha bakoze Satani yabakoresheje ibyaha bose, ariko ibyaha wavukiye mu mujyi yavukiyemo n'uwavukiye mu cyaro si bimwe. N'uyu munsi wa none ukuntu bahagarara abo bantu imbere y'iraha ntabwo ari bimwe. Mukristo arangije aratangara cyane, aravuga ngo umva, dukeneye rwose gusaba Imana ngo idutabare, iduhe kunesha isoni, kuko ari yo ishaka ko tugira ubutwari bwo kurwanira ukuri mwese. Nshuti yanjye, najya ngubwire ngo hari ibyo Mukristo yaciyemo Mwizerwa ataciyemo, hari n'ibyo Mwizerwa ataciyemo Mukristo yaciyemo. Ariko aba bagenzi babiri bagomba kugendana, kuko ababiri baruta umwe, umwe yaguye undi agomba kubyutsa undi. Umubwiriza igice cya 12:13, Bibiliya iravuga ngo iyi niyo ndunduro y'ijambo, byose byarumviswe, wubaha Imana kandi ukomeza amategeko yayo, kuko ari byo bikwiriye umuntu wese, kuko Imana izazana umurimo wose mu manza, ari igihishwe n'igihishwe cyose, ari icyiza cyangwa ikibi. Ibi bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga yuko amategeko y'Imana 10 azagenderwaho mu rubanza. Icyo dusabwa rero ni iki? Ni ukubaha Imana tugakomeza amategeko yayo, kuko mu rubanza ibyo bintu byose Imana izazana igihishwe, cyaba ari icyiza cyangwa ikibi. Twihuta mu Baroma igice cya 14:10. Abaroma 14:10, Bibiliya iravuga ngo ariko ni iki gituma ucira mwene so urubanza, kandi nawe ni iki gituma uhinyura mwene so? Twese tuzahagarara imbere y'intebe y'Imana.
y'imanza y'Imana. Nshuti zanjye, witeguye kuzahagara rute n'uyu munsi wa none? Kuyo dutekereje ibyaha twakoze dutengurwa. Ese nshuti zanjye, imyiteguro yanjye nawe yakagombye kuba uyu munsi? Igitabo cy'Ibyahishuye igice cya 20:11, mbona intebe y'ubwami nini yera, mbona niyicayeho, isi n'ijuru bihunga mu maso hayo, ahabyo ntihaba hakiboneka. Mbona bapfuye, abakomeye n'aboroheje bahagaze imbere y'iyo ntebe, nuko ibitabo birabumburwa, kandi n'ikindi gitabo kirabumburwa, aricyo gitabo cy'ubugingo. Abapfuye bacirwa imanza z'ibyanditswe muri ibyo bitabo zikwiriye ibyo bakoze. Inyanja igarura abapfuye bo muri yo, urupfu n'ikuzimu bigarura abapfuye bo muri byo. Bacirwa imanza zikwiriye ibyo umuntu wese yakoze. Uyu munsi wa none, umuntu yica umuntu yabona bigiye kumenyekana na wakiyica, kagira ngo dosira arangiye. Umuntu aricara bakamutera inda, yarangiza agakuramo akajugunya. Umuntu aricara agatega umuntu akamwaka ibintu bye. Umuntu aricara akarogera umuntu abana bakamushiraho, aturanye nawe agavuga ati ntibizamenyekana. Umuntu aricara akiba imitungo y'abakene leta yabageneye, yarangiza akavuga ati ibintu bizamenyekana. Hari ibyaha byinshi twagiye duhisha, ndetse hari n'abageraho babona ibya bigiye kumenyekana baba bazungu cyangwa abantu b'ibyihebe, yarangiza agahita yiyica. Bavuga amateka y'uko Adolf Hitler ni amateka atandukanye, kuko urupfu rwe n'ubu baracyarimo kurwiga, bararuyobewe. Ariko bamwe bavuga yuko ngo abonye bagiye kumufata yiyahuye, arangije ngo yishyira no muri aside kugira ngo batazabona n'umurambo we. Icyo nashaka kubabwira ngiki, Imana izagarura umuntu wese wigeze akandagira ku isi kugira ngo acibwe urubanza. Ibi rero biratangaje, twihuta. Nagira mbabwire ngo Imana mu nzu yayo duhari turi abantu Imana yakuye ahantu hatandukanye, kandi buri wese yazanye n'intege nke ze, ariko twaje mu nzu y'Imana kugira ngo Kristo aduhindure. Niba warageze mu nzu y'Imana rero, ukaba ukiri indaya, ukaba ukiri umusambanyi, ukaba ugifite irari n'iruba, ukaba ukiyoborwa n'umubiri, byanga byakunda dufite akaga gakomeye. Mu gitabo cyitwa Uwifuzwa Ibihe Byose, page 196, igitabo cyitwa Uwifuzwa Ibihe Byose, page 196, ni igice cya 30, icyigisho cya 30 cyitwa Yarobanuye Abigishwa 12. Mutega amatwi, abigishwa Yesu yazanye, imico bari bafite n'umugambi yari abafiteho. Intumwa zari zitandukanye byihabya mu mico yazirangaga, ndetse n'ubushobozi bwazo. Hari harimo umusoresha Levi Matayo. Matayo yari umunyaburakari. Nawe ushobora kuba uri umunyaburakari cyane, ariko hari ikintu cyatumye Imana ikuzana mu nzu y'Imana. Imana yakuzanye mu muryango wayo, mu ntumwa zayo, kubera ko hari umugambi ndaje nkukwereke mu mwanya. Ntabwo umugambi w'Imana ari uko wagombaga gukomeza kuba umunyaburakari kugeza igihe ubereye n'umuyobozi w'itorero ukaba umunyaburakari. Simoni wari umurwanashyaka w'umunyamurava, akaba yarangaga ubutegetsi bw'Abaroma bidasubirwaho. Uyu yari umurwanashyaka, yari umuntu w'umunyapolitike utishimira leta, kandi mu by'ukuri ntabwo yigeraga yishimira. Yahoraga nubwo yabaga inyuma ya Yesu, ariko yabaga afite utuntu tw'udutiku twa politiki. Uyu nawe Yesu yaramuzanye. Muri abo bigishwa hari harimo Petero, wari umunyabuntu kandi wahubukaga. Uzabibona mu rusengero, aba bantu bahubuka. Nawe ushobora kuba uneza amatwi, uyu muco warakunaniye kuwureka. Ariko byaba bibabaje niba narahubukaga nkiri umupagani, nkakomeza guhubuka n'ubu nabaye umuvugabutumwa, ukazakomeza guhubuka kugeza igihe uzarinda uba n'umusaza. Uko wahubukaga uri umusore, akaba ari kugihubuka uri umugabo, byaba ari akaga. Hari harimo Yuda mu bigishwa ba Yesu. Yuda yari ikirumira habiri. Nshuti zanjye, najya nkubwire ngo n'uyu munsi wa none nawe cyangwa se n'undi mu itorero mu nzu y'Imana, harimo abantu b'ibirumira habiri. Muntu yicara yakwicara mu banywa ibinzoga, yarangiza bakamubwira bati aba bantu yagatangira ati rwose pe nanjye, kandi ubwo wenda ni umupenikoti, agatangira ati aba penikoti barananiye rwose, barakabya bajya mu bintu by'agakiza bagakabya. Undi ukumva aratangiye ati abadive baranyobeye rwose, ngiye gukorana n'abadive byarananiye, nubwo ndi wariko byarananiye, bakabya ibintu by'Imana. Undi akicara ati rwose abarokore barakabya, nubwo mba babamo ariko bafunze mu mutwe, ntago mba nishimira kubabamo. Nshuti zanjye, ubu uri ikirumira habiri. Ikirumira habiri aba Yesu yari yabazanye. Tomasi, uwitwa Tomasi wavugishaga ukuri ariko akagira isoni kandi akaba umunyabwoba. Muzareba ahantu hose Tomasi avugwa ahantu hamwe gusa muri Bibiliya cyangwa habiri. Ubundi Tomasi yari umuntu wigirira isoni kandi akaba umunyabwoba. Kwiyemeza byaramugoraga.
Nshuti yanjye, ushobora kuba nawe ugira isoni zo guhamya Kristo, ndetse haba uri mu bantu benshi ugatinya kwerekana yuko wigeze unamumenya. Waba uri ku ishuri, waba uri mu kazi, cyangwa muri picnic yabo mukorana, guhamya ibyo wizera bikakunanira. Cyangwa se wakundanye n'umusore runaka, kumwerurira yuko wakiri iby'agakiza wamenye Imana, kumwerurira amahame y'itorero usengamo, nabyo bikakubera ikibazo. Hari abantu benshi ubwoba bwamaze kwinjira. Iyo bicaye imbere y'umuyobozi w'umudugudu, cyangwa imbere y'umuyobozi w'umurenge, cyangwa imbere ya meya, usanga umuntu arimo kurya ingurube atanaziryaga. Abantu barimo baranywa amayoga. Umuntu arakujyana muri hoteli kubera inyenyeri yambaye ku rutugu. Inzoga ukazinywa akakubwira ati sinjya nkunda abantu bafunze mu mutwe n'utazinywa ugenda urimbwa. Harimo Filipo. Filipo yarangwaga no kutihuta. Yari umuntu urandaga mu bintu byose. Ushobora kuba unyumva ufite umugore cyangwa ufite umugabo urandaga mu bintu byose. Ushobora kuba warabyaye abana barandaga. Kuba mu itorero rirandaga mu myanzuro. Kandi uyu nguyu Filipo we yakundaga no gushidikanya cyane. Ibintu wamubwiraga wabisobanuye neza. Wajyaga kumva ukumva arakubajije atari ibyo bintu muvuze ko numva ntarabyumva neza. Yeye ukumva ugiye gusubira inyuma. N'abahungu ba Zebedayo nabo barangwaga, abahungu ba Zebedayo barangwaga no kugira irari, bo bagiraga irari, kuvugira hejuru badaciye iruhande. Bari abantu batagira ibanga. Bavugira hejuru ibintu byose. Ikintu yakagombye kubwira wenyine akakivugira ku isoko. Kandi bagiraga irari. Ni nabo bahoraga bashaka ubuyobozi, bahoraga bashaka kumenyekana no kubaho kimwe n'abavandimwe babo. Abo bose bahurijwe hamwe bagifite inenge zabo zinyuranye, bose bafite imico bandujwe, ndetse n'iyo bagiye bakuza muri bo yo guhengamira ku gukora ikibi. Nyamara muri Kristo kandi binyuze muri we, bagombaga guhama mu muryango w'Imana. Bagombaga kuba abantu bahamye, bakiga kuba umwe mu kwizera, mu nyigisho no mu mwuka. Ngiki kintu Kristo yari yabahamagariye. Nshuti yanjye, ndagira ngo nkubwire ngo Imana idufitemo umugambi ukomeye. Hari amagambo tugiye gusoma akomeye ari mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi. Igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, igice cya 41 n'icyigisho cya 41 cyitwa ubuhakanyi bwabereye kuri Yorodani, ni kuri page 310. Baranditse ngo biturutse ku nama yari yatanzwe na Baramu. Baramu muramwibuka, wahoze ari umuhanuzi w'Imana akagwa, agatangira kugira inama abapagani kugira ngo bagushe Abisiraheli. Biturutse ku nama yari yatanzwe na Balamu, umwami w'Abamowabu yakoresheje ibirori bikomeye cyane byo kuramya imana zabo, kandi byari byateguwe rwihishwa ko Balamu ashuka Abisirayeli bakajyayo. Abisirayeli bamufata ko ari umuhanuzi, bamufataga ko ari umuhanuzi w'Imana, ku buryo kugera ku migambi ye bitamugoye, byamufashe kujya ku migambi ye bitamugoye cyane. Abantu benshi cyane bajyanye nawe muri ibyo birori, bishoye ku rubuga rwabuzanyijwe, bityo bishyize mu mutego wa Satani. Bashutswe n'umuzika no kubyina, kandi bakuruwe n'uburanga bw'abakobwa b'abapagani, maze bazibukira kuba indahemuka kuri Yehova kwabo. Ubwo bishoraga mu bitwenge no kuvuyarara, inzoga zateye igihu mu bwenge bwabo, maze zisenya inzitiro zo kwitegeka. Bari batwawe n'irari, kandi bamaze guhumanisha intekerezo zabo ubusambanyi, bemeye gupfukamira no kuramya ibigirwamana, batambiye ibitambo ku bicaniro by'aba pagani, kandi bafatanya n'abandi mu mihango iteye isoni. Iyi page irababaje kandi iteye agahinda. Ngiki kintu gikomeye cyane Abisirayeli bazize. Barabanze bizera umugabo witwa Balamu, yarasubiye inyuma batabizi, arangije akora misiyo yo kubajyana. Abagejejeyo basanze hari umuziki, hari ukubyina, ndetse bagiye kubona babona hateguwe abakobwa bafite uburanga b'abapagani b'indaya. Maze mu gihe Abisirayeli babirebaga, batangiye noneho kumva ibitwenge biraho, imisingo, hakurikiraho ibintu byo kuvuyarara, baratangira babaha inzoga, ubwenge bumaze kwangirika, biroha mu busambanyi, nyuma icyo basorejeho ni ukuramya ibigirwamana.
Icyo nicyo kintu cyabaye ikintu cya nyuma cyarangije Abisiraheli. Hari igitabo nkunda cyane mu gitabo cyitwa Ubutumwa bwatoranijwe volume ya kabiri. Ubutumwa bwatoranijwe volume ya kabiri ni icyigisho cya kabiri, igice cya kabiri cyitwa Ubwaka bwabayeho mbere buzongera kubaho gukuraho inkingi. Buzongera kubaho mu cyigisho cyitwa gukuraho inkingi. Baranditse kuri page ya 22 y'icyo gitabo, baranditse ngo mu bihe byashize bamwe mu bizera bari bafite ukwizera guhamye mu gushyiraho ibimenyetso bashingiragaho kugira ngo bamenye inshingano yabo. Bamwe biringiraga ibyo bimenyetso ku buryo abagabo bageze n'aho bagurana abagore babo, bityo binjiza ubusambanyi mu itorero. Aha ibi bintu byarabaye, igihe kiragera mu itorero abantu baratangira bakaza bagira imyuka y'abadayimoni baganiriza ngo ni ukuri gushyashya. Igihe kiragera abagabo bagurana abagore. Ndajya mbabwire ngo ubwo busambanyi n'uyu munsi wa none hari imisengero imwe n'imwe ikibufite, aho abantu bashobora gusangira abagore bakabagurana. Ubu ni ubupagani bukomeye, kandi byanga byakunda iri korosi ubusambanyi buzakoramo ikintu gikomeye cyane muri iri korosi. Mu gitabo cya kabiri cya Timoteyo igice cya 3:6, Bibiliya iravuga ngo kuko muri bo harimo abagabo bomboka mu mazu bakanyaga abagore batagira umutima, baremerewe n'ibyaha, batwarwa n'irari ry'uburyo bwinshi. Icya mbere, hari amatsinda abiri ababaje cyane abantu bakwiye gusengera. Itsinda rya mbere ni iry'abagabo bomboka mu ngo z'abandi. Itsinda rya kabiri ni iry'abagore batagira umutima. Byanga byakunda dukeneye gusenga cyane ngo Imana iduhe imbaraga imbere y'iki kintu cyitwa ubusambanyi. Mu gitabo cya mbere cy'Abakorino igice cya 6:18, urwandiko rwa mbere rw'Abakorino 6:18, Bibiliya iranditse ngo muzibukire gusambana. Ibindi byaha byose umuntu akora bikorerwa nyuma y'umubiri, ariko usambana abakoze icyaha cyo mu mubiri we. Mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe, uwo mufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro. Nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Amen. Nshuti zanjye, ibi bintu birakomeye cyane. Mu gitabo cy'Imigani igice cya 6:23, Bibiliya iravuga ngo kuko itegeko ari itabaza, amategeko ari umucyo, kandi ibihano byo guhugura ari inzira y'ubugingo. Byakurinda umugore w'inkozi z'ibibi no gushyeshya ku rurimi rw'umunyamahanga kazi we kwifuza ubwiza bwe mu mutima wawe, kandi ntukunde ko akwicira ijisho, kuko maraya akenesha umuntu agasigara ku gasate k'umutsima, kandi umugore usambana ahiga ubugingo bw'igiciro cyinshi. Mbese umuntu yashyira umuriro mu gituza cye, imyambaro ye ntishye, cyangwa hari uwabasha gukandagira amakara yaka, ibirenge bye ntibibabuke? Niko bimera no ku muntu usanga muka mugenzi we, kandi umukoraho wese ntazabura kugibwaho n'urubanza. Nshuti yanjye, ukwiye kubaha umugore w'abandi, ukwiye kubaha umugabo w'abandi. Itangiriro 38:15 hatubwira igitekerezo cy'umugabo witwa Yuda. Yuda yapfushije umugore, arangije igihe kiragera umuka azana we amwima. Abana bagombaga kumuzungura kongera kumushaka. Icyakurikiyeho nta kindi, uyu mugore yaragiye yigira indaya. Agiye kwigira indaya, sebukwe niwe wamanutse, amanuka ari uwa mbere agiye gushaka indaya. 15, Yuda amubonye agira ngo ni maraya, kuko yari atwikiriye mu maso, atambikiraho ari iruhande rw'inzira, aramubwira ati ndakwinginze turyamane, kuko yari atazi ko ari umukazana we. Aramubaza ati nituryamana uramagisa suroki? Aramusubiza ati ndakoherereza umwana w'ihene wo mu mukumbi. Aramubaza ati urampa ingwate kugeza aho uzawoherereza? Nawe aramusubiza, aramubaza ati ndaguha ngwate ki? Aramusubiza ati mpa impeta yawe iriho ikimenyetso n'umugozi wayo n'inkoni witwaje. Arabimuha bararyamana, amutwika inda. Arahaguruka aragenda, yiyambura umwenda wo mu mutwe, yambara imyenda ye y'ubupfakazi. Yuda birakomeza. Nyuma yaho Yuda yohereza umuntu ngo ajye gushaka wa mudamu. Noneho 23, Yuda wa mugabo agaruka aramubwira ati namubuze. Yuda aramusubiza ati rero nabyijyanire twe gukorwa n'isoni, dore nohereje uyu mwana w'ihene maze uramubura. Yuda yemera ko ari ibye. 26, bya bintu igihe cyarageze wa mugore bagiye kumutera amabuye ati dore nyiri ibi bintu niwe
nteye inda. Babirebye basanga ni ibya Yuda. Yuda yihanira imbere y'abantu. Yuda yemera ko ari ibye, murongo wa 26. Arangije Yuda ati andushije gukiranuka kuko ntamuhaye Shela umwana wanjye. Ntiyongera kuryamana nawe ukundi. Nshuti zanjye, ikintu kigaragara hano nta kindi nuko uyu mugabo yatanze ibintu bitatu bikomeye. Impeta yari niyo cyari ikimenyetso kiranga umugabo, iriho ikimenyetso n'umugozi, uyu mugozi washanyaga gushyira mu gaciro, n'inkoni witwaje, inkoni yagaragazaga icyubahiro. Rero najya mbabwire ngo uretse ubutunzi n'icyubahiro no gushyira mu gaciro k'umuntu byose biratakara iyo umuntu yagiye mu nzira z'ubusambanyi. Niyo mpamvu uyu munsi wa none abagabo benshi bemera kugurisha amazu, abagore baremera kugurisha amamodoka yabo, imiryango irimo irasenyuka, imyinshi irakennye kubera ko umugore asahura ajyana n'umugabo asahura ajyana, bose babijyanye mu nzira z'ubusambanyi. Hari amagambo yanditse mu gitabo cyitwa Kugana Yesu. Aya magambo ndayakunda cyane. Kugana Yesu page 23 ni ikigisho cya gatanu cyitwa kwitanga. Baranditse ngo ntubasha gutegeka ibitekerezo byawe. Nshuti zanjye, ntabwo dushobora gutegeka ibitekerezo byacu. Ntubasha gutegeka ibitekerezo byawe, n'igishinja cyawe, n'irari ryawe, uko wibuka amasezerano yose wishe n'umuhigo utahiguye, bituma ucika intege ukiheba, ukibwira yuko Imana itabasha kukwemera. Ndagira mbabwire inshuti zanjye, hari imihigo twahize tutahiguye, hari amasezerano twasezeranye, twasezeraniye abo tubana, amasezerano twasezeraniye abo tuzashaka, ariko nyuma bikarangira mutanabanye, nyuma bikanarangira hari ibibazo byinshi cyane. Hari amasezerano twagiye dusezeranira abantu, hari irari ryagiye ridutwara gake gake, hari igishinja cyo ku mutima gihora kidushinja ibintu runaka, hari ibitekerezo bibi bihora biza. Ibyo bintu byose ntushobora kubinesha. Uko rero ugenda ubona bikurusha imbaraga, bituma ucika intege ukiheba, ukibwira yuko Imana itabasha kukwemera. Ariko ntukwiriye kwiheba, icyo ukwiriye gusobanukirwa ni imbaraga yo kwitegeka uko ingana, kuko ariyo mbaraga itegeka kamere yose y'umuntu, n'ububasha bwo guhitamo bwose bigengwa n'ubushake bw'umuntu. Imana yahaye abantu umudendezo wo guhitamo, bawuhere we kuwukoresha. Ntiwabasha guhindura umutima wawe, ntiwabasha kandi kwitera irari ryo gukunda Imana, ariko icyo ubasha cyo ni uguhitamo kuyiyoboka. Amen. Ibi ni byo bintu byonyine ushobora gukora, ni uguhitamo kuyoboka Imana, ukamanika amaboko ukabwira Imana uti Imana, ibi bintu byaramaze kwirekura, gucika uyu musaza Adamu wa mbere, gucika uriya mugore musambanyikazi, kubacika birangoye cyane, gucika soni birangoye. Ukwiye kubwira Imana, ukwiye kuyiyoboka, niyo mahitamo yanyu musigaranye. Ukemerera Imana kuyobora ububasha bwawe bwose, kubwari kuko ari bwiza gukoreramo, igasohoreza ubushake bwayo muri wowe, niho kamere yawe izategekerwa n'umwuka, izategekerwa n'umwuka wa Kristo, akaba ari we ugirira irari, we ugirira irari. Nshuti zanjye, hano baranditse ngo kuko ari bwo izakoreramo, igasohoreza ubushake bwayo muri wowe, niho kamere yawe izategekerwa n'umwuka wa Kristo, akaba ari we ugirira irari, ibitekerezo byawe bigahuza n'ibye. Baranditse hasi ngo kwifuza kwera ni byiza, ariko rero iyo bigundiriwaho, iyo bigungiriyaho ntacyo bimara, benshi bazazimira. Nubwo bifuza no kwiringira ko bazaba abakristo, ntibamasha kimwe ngo begurire Imana ubushake bwabo, ntibahitamo kuba abakristo bamaramaje. Nshuti zanjye, aya magambo arakomeye, nyasomye ukwari. Hari ibintu tutabasha kwikorera, icyo dushobora gukora nta kindi ni ukuzamura amaboko tukamenya ko kwibombarika byatunaniye. Najya mbabwire ngo ibi bintu abantu benshi bamaze gusubira inyuma, ndetse ubu amadini amwe arimo arigisha yuko nta muntu uzabazwa icyaha, Imana irabibona nta kindi twakora, ahubwo Imana irabibona ko nta kundi twabigenza, ushaka gusambana nyine jya usambana, n'ushaka kwiba wibe, Imana nayo irabibona. Ndetse hari umuntu duherutse kuganira warambwira ati musoni nubwo mu mutwigisha mudutera ubwoba, Imana izashyiramo imiyaga. Ariko nshuti zanjye, ibintu Imana itarimo
utarimo kuyisaba ngo igukorere uyu munsi. Niba ukeneye imbabazi zaku uyu munsi zikiriho, kuko hari igihe kizagera imbabazi z'Imana ukazishaka ntuzibone. Rero kwifuza kwera ni byiza. Hari abantu benshi bumva bashaka kureka ubusambanyi, hari abantu bashaka kureka inzoga, hari abantu isoni zaheranye bashaka kuva mu isoni ngo bahamye ibyo bizera, ariko barangiza uwo mugambi bakaba bawufite, ariko gufata umwanzuro wo kwirundumurira muri Kristo bakaba barabitinye. Abo bafite icyifuzo cyiza bazarinda banagipfana. Nshuti zanjye, simbifuriza kuzaba mu bantu bazapfana ibi byifuzo byiza ariko bitashyizwe mu bikorwa. Mu gitabo cya Yeremiya igice cya 7:8 mwumve ikibazo gikomeye twebwe abitwa ko tuba mu nzu y'Imana noneho dufite. Yeremiya igice cya 7:8, dore mwiringira amagambo y'ibinyoma. Dore mwiringira amagambo y'ibinyoma atagira akamaro. Mbese mwakwiba, icyo ni icyaha cya mbere, mukica, icyo ni icya kabiri, mugasambana, icyo ni icya gatatu, mukarahira ibinyoma, icyo ni icya kane, mukosereza bari mibavu, mugasenga ibigirwamana runaka, icyo ni icya gatanu, mugakurikira izindi mana mutigeze kumenya, icyo ni icya gatandatu, maze mukaza kumpagarara imbere muri iyi nzu yitiriwe izina ryanjye mukavuga muti turakijijwe. Ariko ari ukugira ngo mubone gukora ibyo bizira byose. Iyi nzu yitiriwe izina ryanjye mbese ihindutse isenga ry'abambuzi mu maso yanyu. Dore nje ubwanjye narabibonye, ni ku Uwiteka avuga. Icya mbere, mu nsengero huzuyemo abambuzi. Uguriza amafaranga ntazayagarure, ugahereza umuntu amafaranga ati uyamerekana ka ku rusengero sindi buhagere, akayakubita umufuko, nyuma yarangiza akazakubwira ati narayajyanye barayanyiba. Hari umuntu uhereza amafaranga utijya kunshyira kuri banki, mwazongera guhura nyuma y'amezi abiri wagiye kuri banki ugahura na wa muntu ati kutanyishyuye, uti nayahaye kana ka wundi musengana, yarangiza akubwira ati ntayarama, wamuhamagara ukamaze uti se amafaranga kutayampaye, ati nabipangaga, ati nahise ngira ibintu byinshi binzirika tariko napangaga kuyakuzanira muri iki cyumweru, ati tegereze ejo. Nshuti yanjye, abambuzi bari mu nsengero, indaya, abantu biba, abantu bicana, abagome, abantu barahira ibinyoma, abantu babarakare, bose binjiye mu nsengero. Ariko iyo muganiriye bakubwira ko akijijwe, turakijijwe, nakiriye umwami Yesu, nakiriye agakiza, bamwe bamanika amaboko, abandi basenga barira, abandi bavuga mu zindi ndimi, abandi bagerageza kwambara imyambaro y'idini myiza kugira ngo bereke Imana ko bakijijwe, abandi iyo bari ku rusengero ubona baba y'abatagatifu wagira ngo ni abamarayika barimo kuzenguruka insengero. Ariko nshuti zanjye, ikibazo gihari, Imana irimo iravuga ngo ibi bintu ntago nzakomeza kubyihanganira. Abaroma igice cya 7:24, ubutabazi nifuza nsaba Imana ngo imfashe, ari nabwo nsaba Imana ngo nawe igufashe, buri mu Baroma 7:24, tubonye ko intambara noneho ikomeye irimo irabera muri twebwe mo imbere. Kurwana n'ibigeragezo by'inyuma, ibi ngibi nibyo abantu bazarwana nabyo, ariko noneho ibigeragezo bikomeye cyane ubu noneho birimo imbere muri njyewe. Ubu umuntu uteye ubwoba ni njye. Ikibazo gikomeye, intambara zikomeye muzo ndwana, ni intambara yo kurwana n'umutima wanjye, nka urwana kwirwanya nkitsinda. Abaroma igice cya 7:24, Pawulo yageze aho abona iby'amategeko y'Imana musaba ntabwo arimo kubigeraho, abona iby'ijambo ry'Imana rimusaba ntabwo arimo kubishobora, umubiri urimo uramusaba gukora ibi ngibi kandi ijambo ry'Imana ryo rikamusaba ibi, arangije aracanganyukirwa abonye byose byanze. Ntabwo yavuze ngo kama mbaya mbaya nzabikora Imana izabimbaze, ntabwo yigeze avuga ngo ke reka mpindure Bibiliya nyicurike kugira ngo ihuze n'irari ryanjye. Pawulo ahubwo yamanitse amaboko. 24, Abaroma 7, yemwe mbonye ishyano, ninde wankiza uyu mubiri untera urupfu? 25, aho igisubizo kiri, Imana ishimwe kuko izajya inkiza ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Nuko njyewe mu mutima wanjye, kandi mu mutima wanjye ndi imbata y'amategeko y'Imana, nibyo bintu nifuza, ariko muri kamere ndi imbata y'amategeko y'ibyaha. Igisubizo kiri hejuru, Yesu Kristo niwe ushobora kudukiza. Muhungireho, shaka umwanya umwereke intege nke zawe. Watekereje ko idini hari ikintu rizagukorera, ariko idini uko umaramo imyaka ahubwo ni kurimo kurushaho kuba mubi cyane. Watekereje ko kwibombarika bizagira icyo bimara, ushobora kuba warafashe umwanya uragenda
Shobora kuba warafashe umwanya uragenda ujya mu idini runaka, ujya mu misengere runaka, ufata umwanzuro runaka, ugerageza no kugira indi myanzuro runaka ufata ariko byaranze. Nshuti zanjye, ndakwingingira Imana ngo igire ikigukorera mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusenge. Uwiteka Mana nziza, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uri Imana ikora ibirenze ibyo twashobora. Uri Imana itaduha imbaraga zo kwibombarika no kwigengesera, ahubwo uri Imana uduha imbaraga zo guhinduka. Uri Imana idahindura igiti, ahubwo igitera bushyashya. Uri Imana ishobora guhindura imitima yacu. Tukuramburiye amaboko kuko nta handi ubutabazi tubuteze, kugira ngo abagukurikiye, abaguhagarariye, abakuvugira, abakwitirirwa, uduhe imbaraga zo kugukorera. Uduhe guhagarara mu byimbo kandi ubwo tugeze ku rugabano rwa Kanani ndetse n'amatunda y'i Kanani agatangira kuduhumurira. Uturinde kuba ibi bintu byagushije Abisirayeli byatugushije uyu munsi wa none. Ngaho rero uduhe imbaraga zo kwishikuza uyu musaza, uduhe imbaraga zo kwishikuza uyu nguyu musambanyikazi. Ahubwo abana bawe tumenye ko imibiri yacu n'intekerezo zacu ari insengero za Mwuka Wera. Turakwinginze ngo utubere urusengero rukomeye, natwe tukubere urusengero, kandi bizaduha amahirwe yo kugera muri rwa rusengero rwera rwo mu ijuru. Tubisabye mu izina rya Yesu. Amen.